Xavier Ngarambe turubatse twahanye isakramento ryo gushyingirwa ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 1994. Ubu rero hashize imyaka 32 n'amezi 5 n'iminsi 13. twabyaye abana b'abahungu 5, imfura yubatse urugo. Murumva ko dufite umukazana, tukaba dufite n'umwuzukuru. Turi rero muri communauté ya Emmanuel niho twitagatifuriza, tukaba dutuye Ikibagabaga muri paroisse ya Regina Pacis. Twishimiye rero kubana namwe mu mpera y'iminsi 7 y'igisingizo cya Yeriko, ifite insanganyamatsiko ivuga iti jye n'umuryango wanjye tuzakorera Uhoraho. Insanganyamatsiko rero y'Iyeriko ikajyana neza n'intego ya Arkidiocese ya Kigali yizihiza imyaka 50 imaze ishinzwe urugo, igicumbi cy'iyogezabutumwa na mizero ya Kiliziya. Kuko urugo ni Kiliziya yibanze. Niba urugo ruri mu mwanya warwo, ni amahirwe koko ya Kiliziya. Umuryango rero uhamagarirwa kwamamaza inkuru nziza, ndetse nawo ukaba inkuru nziza ubwawo, ku buryo abawubona babona Imana mu bantu, bakayisingiza, bakayiyoboka. Twasabwe kubaha ubuhamya bw'uko inzu ya Rugamba Cyprien na Dafroza Mukansanga yakoreye Uhoraho. Aba bantu rero bakaba banafite isano na Kicukiro, kubera ko mu myaka yabo ya mbere ariho batuye. Urwo rero ni urugo rwa Gikristu, babaye intangarugero, baza kwicwa mu ntangiriro ya Jenoside yakorewe Abatutsi, bazira ukwemera n'imigenzo myiza ishingiye ku kwemera yabarangaga. Kubera rero ko basize impumuro y'ubutagatifu, Kiliziya ibisabwe na Communauté de l'Emmanuel bari barashinze mu Rwanda, bayitangiye mu 1990, iza gutangiza rero Kiliziya iza gutangiza urugendo rwo gusuzuma niba abo bashakanye ndetse n'abana bapfanye bashyirwa mu nzego z'abahire n'abatagatifu. Nibo ba mbere rero mu Rwanda bakorewe ibyo ngibyo. Turizera ko hazaba n'abandi benshi nyuma. Duhamagarirwa rero kubamenya kugira ngo tubigireho uko twakorera Imana, ariko cyane cyane uko twakoreshwa na Yesu. Mu 1989 Rugamba asenga yumvise n'amatwi ye umuntu amubwira ati, Rugamba nzagukoresha igikorwa cyo gucungura. Yabyumvise inshuro 3, areba hirya areba hino abura umubwira, ariko yumvisha ko ari Imana, ariko ntiyanamenya n'uburyo Imana izabikora, gusa arayirekurira. Ibyo rero bigaragaza ko imbere yo gukorera Imana ari ngombwa kuba igikoresho cyayo, ukayikorera ibyo igukoresha. Isakramento rero ryo gushyingirwa rikaba rijyana neza n'ibyo bintu, kuko ari sakramento hamwe n'iry'ubusaserdoti ritanga ubutumwa. Rugamba Cyprien na Dafroza bahanye isakramento ryo gushyingirwa ku itariki ya 23 z'ukwa mbere mwaka w'1965. Rugamba yari yarataye ukwemera imyaka 19 mbere yaho. Ni igitangaza rero kuba igihe bagombaga gushyingirwa yaremeye ko basezerana mu Kiliziya, kandi icyo gihe ataremeraga Imana. Kubera ko rero Imana isezerana n'abashakanye,
igasezerana kubana nabo mu kubafasha kuzuza inshingano zijyanye no gushyingirwa. Twemeza koko tudashidikanya ko Imana yabanye na Cyprien na Daphrose. Tugereho kurebera hamwe icyo twakwigira kuri abo bagaragu b'Imana mu rwego rw'iyogezabutumwa. Icya mbere nuko buri wese mu bashakanye ari umwogezabutumwa ku wundi. Nk'uko Yvonne Solange abivuze, Rugamba yari yarataye ukwemera, ariko kandi urugo rwahuye n'ibindi bigeragezo byinshi bikomeye byashoboraga gutuma urugo rurohama, ariko Imana yerekana ko irukomeyeho. Rugamba yari yarakomerekejwe no gupfusha uwo yari yararambagije mbere mu bwicanyi bwibasiye Abatutsi muri 1963 mu karere k'iwabo mu Majyepfo. Uwo yarambagije rero ubwa mbere yari na nyina wabo wa Daphrose. Icyo gikomerero cyatumye Rugamba ashakira uwo wa mbere wapfuye muri Daphrose, bituma Daphrose atakirwa nkawe ubwe. Daphrose yaje kugambanirwa na bamwe bo mu muryango bamurega yuko yateze umugabo we inzaratsi. Rugamba arabyemera ndetse ahita anamusenda. Daphrose ahukana mu buryo bumutunguye kandi bumucishije bugufi cyane. Nyuma y'amezi 8 haje kumenyekana ko Daphrose yarenganye, yabeshyewe kubera ishyari. Cyprien aramugarura mu rugo, ariko umubano wabo ukomeza gukonja kubera ko Cyprien yabibayemo afite ikimwaro cyane, abiterwa n'uburyo yitwaye ubwe n'uburyo yasenze umugore we atabanje gushishoza akamurenganya. Ikindi kigeragezo nuko Rugamba yashakiye ubushyuhe bw'urukundo hanze y'urugo, aza kuhabyarira umwana. Daphrose abimenye asaba ko umwana aza mu rugo akamurerana n'abandi. Ibyo bigeragezo rero Daphrose yabyihanganiye kubera ukwemera yari afitiye Imana, akayizirikaho mu isengesho atakambira umugabo we ngo ayigarukire. Ikindi kigeragezo rero bahuye nacyo ni indwara yarembeje Cyprien. Abaganga ntibayisobanukirwa, bayoberwa ikintu arwaye, ariko muri icyo gihe Daphrose yita ku mugabo we, amugaragariza urukundo rwose, amwitaho n'umutima we wose n'imbaraga ze zose. Urukundo n'isengesho yabibayeho ku buryo buminuje, mu budacogora no mu kwihangana ndetse no kubabarira umugabo we. Byakoze rero ku mutima wa Rugamba, abona ko nubwo yababaje umugore we bikabije, we yamwituye neza n'urukundo. Atangira kwibaza ko ari ya Mana umugore asenga ibimushoboza, maze afata icyemezo ati Imana asenga nzayisenga. Yari intambwe ya mbere mu nzira yo kugarukira Imana. Mu mwaka rero w'1982, nyuma y'imyaka 26 Cyprien Rugamba yaratakaje ukwemera, na 17 bubatse urugo, yagarukiye Imana. Cyprien yagarukiye Imana, arayemera, yemera uruhare umugore we yagize kugira ngo ashobore guhinduka, kugira ngo Cyprien ashobore guhinduka. Ayivuga muri aya magambo agira ati: birumvikana ko Daphrose yagize uruhare rukomeye muri uko guhinduka, yivuga uguhinduka kwe, kuko yasengaga. Twavuga rero ko Daphrose yabyaye umugabo we mu kwemera. Mu masengesho ye, urukundo rwe, imbabazi ze byatumye umugabo agaruka mu kwemera Imana. Ni umugore we, ariko kandi twavuga ko ari n'umubyeyi we wa roho. Rugamba kandi yagarukiye umugore we, amusaba imbabazi, maze umugore aramubabarira. Rugamba akunda Daphrose wenyine,
nta wundi amubangikanije nawe. Umubano wabo uravugururwa, uba urumuri ku bababonaga, maze bombi bafatanya isengesho banaritoza abandi, batangira kujya bashengerera hamwe, kujya mu misa ya buri munsi hamwe, guhabwa penetensiya buri wa gatandatu, bita ku bakene, bamamaza inkuru nziza hamwe. Ku ngingo ya kabiri rero tureba uburyo bwo kubaho nk'abashakanye ku buryo bwamamaza inkuru nziza. Umwe mu bantu ba mbere babaye abahamya b'impinduka zabaye mu rugo rwa Rugamba na Dafroza atanga ubuhamya avuga ati, urukundo hagati ya Rugamba n'umugore we rwagaragazaga ukwemera kwabo. Umugore we yarangwaga n'iseko n'ibyishimo yahoranaga iteka. Ntibatandukanaga, buri gihe babaga bari kumwe. Natwe twagize amahirwe yo kubana nabo imyaka 5 ya nyuma y'ubuzima bwabo. Twabonye ko kuko bagaragarizanyaga urukundo ku buryo butandukanye, bakagenda bafatanya ibiganza cyangwa bakabifatana banicaye. Rugamba yamubona umugore we akamutaka ibisigo, ndetse na Dafroza akamuvuga mu magambo amuha agaciro, bagahana impano, bagasohokana, bakarebana akana ko mu jisho nk'aho bakibengukana. Urukundo koko rwabo rugira itoto ridasanzwe ku buryo iryo toto ryatembaga hose, maze aba bari hafi bagatangara. Umwe watangazwaga n'uburyo Rugamba yitaga kuri Dafroza yamubajije impamvu y'iyo myitwarire, maze Rugamba aravuga ati, natakaje igihe kinini, ngomba gukora ku buryo igihe nataye nkigaruza. Tumaze rero kubona uko umubano w'abashakanye ushobora kuba inkuru nziza. Noneho turebe ukuntu ababyeyi nabo ari abogezabutumwa b'abana babo. Ku ngingo ya mbere twareba mbere na mbere mu kubaha ubuzima. Ubuzima butangwa n'Imana, ababyeyi bakaba umuyoboro wabwo. Kwa Rugamba babyaye abana 10. Murumva ubuntu bari bafite bwo kwifungurira ubuzima. Ariko kandi ntibihagije gutanga ubuzima bw'umubiri. Kubyara abana 10 ni byiza, ariko kubabyara utabaha ubuzima bwa roho n'akaga. Bitaga rero ku buzima bwa roho bw'abana babo, kugira ngo banabafashe banabategura ijuru, banabategurira ijuru. Uburere rero ni ubutumwa bukomeye ku babyeyi. Rugamba atarahinduka, Dafroza niwe wenyine witaga ku burere bwa roho bw'abana, uburere bw'iyobokamana. Ariko igitangaza ni uko Rugamba yamuhaye uburenganzira bwo kubatirisha abana bakiri impinja, kandi nk'uko twabivugaga atemeraga Imana. Dafroza abatoza gusenga, abaherekeza mu kwitegura guhabwa no kubaho andi masakramentu, abajyana mu misa. Nibura abana 7 ku 10 bavutse mbere y'uko Rugamba ahinduka. Mu guhinduka rero kwa Rugamba byazaniye n'abana urumuri rushya, uburyo bushya bwo kubona Imana. Umuhungu wabo w'imfura icyo gihe mu guhinduka kwa se yari afite imyaka 15, yari yarafashe icyemezo cyo kudakomeza kubana n'abandi mu isengesho ry'umuryango, kubera ko yabyitaga ngo ni amasengesho ya mama, kuko yabonaga aba maremare cyane bikamurambira. Ariko abonye se ahindutse, noneho nawe akaza mu isengesho, akaguma muri ya masengesho maremare ya mama, aravuga ati ibintu birakomeye. Mu gitondo, haba mu gitondo, haba saa sita, ndetse na nimugoroba, akabona se nyine akomeje kuba muri ayo masengesho, aravuga ati ibintu birakomeye. Rero afata icyemezo nawe cyo kuguma mu isengesho, kandi yaragiye kurivamo. Hari rero n'izindi mbuto z'uburere bwa gikristo zagaragaye mu bana banyuranye.
nk'uko Yesu abivuga, igiti ukimenyera ku mbuto zacyo. Imwe mu mbuto ni ukwizera Imana. Abana babyigiye ku babyeyi, ko babonaga ko mu byari bibahangayikishije biyambazaga Imana kandi Imana ikabatabara. Hari umwana witwa Serge Olimar, muri abo bapfanye nabo, umunsi umwe shengerera iwabo imbere y'isakramento ritagatifu, ko bari bafite chapelle mu rugo, nabonye Serge aje n'icyuma cy'igororangingo gikomeza kikanagura imikaya, aza imbere ya Yezu arapfukama agishyira imbere ye, maze nyuma y'akanya gato arasohoka. Rero naje kubibwira ababyeyi, bibuka ko yigeze kibasaba, ariko bakamubwira ko nta mafaranga bafite yo kukigura. Baza kumenya rero ko bamaze kumwangira, yagiye kugitira inshuti ye, aza kucyereka Yezu amusaba yuko amuha mwene icyo cyuma. Nyuma y'iminsi Rugamba yaje kubona mu gitabo inoti ya 5, icyo gihe yari ifite agaciro gakomeye, maze ayimuguriramo icyo cyuma. Umwana arishima birumvikana, ku buryo nyina yavugaga ati, Serge ubu arasingiza Imana, nubwo ari umwana muto utumva ibya Nyagasani byose, ariko azi byibura ko iyo ukeneye ikintu gisaba Yezu. Nyuma ya Serge hari undi witwa Sirdi, nawe yifuje ko iwabo bagira icyo bamugurira. Hari ikintu yari akeneye ariko cyari gihenze. Ababyeyi bamubwira ko bidashoboka, maze ababwira ko agiye kugisaba Yezu, nawe ajya muri chapelle. Hanyuma avuyeyo baramubaza bati, Yezu yakubwiye iki? Sirdi aravuga ati, yampakaniye. Ariko bivugana inseko nziza cyane. Ubundi umuntu bahakaniye ntabwo aseka, aza yijimye, ariko Sirdi yabivuganye inseko nziza cyane. Bigaragaza rero ko yari yakiriye ugushaka kw'Imana, nubwo ugushaka kw'Imana kutajyanaga n'ukwe. Bitwigishe rero ko igihe icyo dusaba natwe Yezu ntahita akiduha, tutamufungira isura. Indi mbuto ni urukundo rw'Ukaristiya. Wayibonaga ku bana benshi, ariko turatanga urugero rw'umukobwa witwa Emerita, nawe wishwe agiye kugira imyaka 23. Yari afite umubano utangaje n'Ukaristiya. Hari umupadiri wari umusore icyo gihe, umutangaho ubuhamya muri aya magambo: Emerita yari umukobwa ushinze imizi mu kwemera. Yari afite ubuzima bwa gikristo bwanyubatse. Igihe yashengereraga, wabonaga yunze ubumwe na Yezu, bikankurura, binyinjiza muri uwo musabano, kubera gusa uko yabaga yitwaye. Ku mukobwa wo ku rwego rwe no ku myaka ye byari igitangaza. Murumva ko uretse ko hano tuvuga imbuto ku bana, imbuto z'ababyeyi turebera mu bana, ariko murabona ko n'abo bana hari abasoromyeho imbuto nziza zo gukunda Ukaristiya, bikanageza uyu musore kuzaba padiri atura igitambo cy'Ukaristiya. Uko rero dusanga ubudahemuka ku gitambo cya misa ku babyeyi, nako tubusanga mu buzima bwa Emerita François Xavier amaze kuvuga. Umwe mu banyeshuri biganaga i Rwaza avuga ati, kwizihiza misa kwe kwa buri munsi kwari gutangaje. Ubundi misa ntabwo yari ngombwa ku banyeshuri, keretse ku munsi ishuri umuntu yigamo ryabaga ari ryo ryateguye. Ariko Emerita yumvaga misa n'igihe ishuri rye ritabaga ririfitemo ubutumwa. Murumva rero ko atayijyagamo kugira ngo ashimishe ababyeyi, kuko ntago bari baraho hafi, ntago yakoreraga ku jisho, cyangwa se abarezi,
kuko nta tegeko ryo kujya mu misa ryari ririho mu misa ya buri munsi, gusa yayijyagamo kubera urukundo yari afitiye Yezu muzima mu Eucharistia yari yaratojwe n'ababyeyi be. Indi mbuto tubona muri abo bana ni impuhwe. Abana bato cyane bakundaga gutumira abana b'abakene b'abaturanyi bakaza gukinana nabo mu rugo rwabo, barangiza bakabafashisha imyenda yabo n'inkweto zabo kuko babonaga babikeneye. Umubyeyi wabo bana b'abakene atanga ubuhamya avuga ati, abana ba Rugamba bitwaraga neza, bakagaragaza urukundo batojwe n'ababyeyi, batoye umuco wabo, nta bugugu nta n'ubwirasi bwarangaga abana, ntibigeraga babwira n'aba bandi, babigishije umuco mwiza wo kutihugiraho, bakumva ko n'abandi bagomba kugira amahirwe yo gutunga ibyangombwa by'ibanze byo kubaho. Ikindi twakwigira ku bana bavomye ku babyeyi, hari ubuhamya umupadiri umwe atanga ku mwana witwa Dasi. Umupadiri rero abutanga muri aya magambo, aragira ati, bageze i Kigali, ubwo ni ba Rugamba avuga ko mbere bari batuye mu majyepfo i Butare bitwa Huye uyu munsi. Bageze i Kigali bantumiye guha umugisha inzu yabo, byagombaga kubera mu gitambo cy'Eucharistia twizihije mu rugo iwabo hamwe n'abandi bari babari hafi, bari nka 30. Mu nyigisho nyuma y'ivanjiri ndabaza nti, igihe papa na mama batumiye Yezu kubana mu nzu, Yezu azana iki? Haba akanya karekare k'ubucece, hanyuma Dasi wari ufite imyaka 9 aravuga ati, amahoro. Padiri utanga ubuhamya aravuga ati, ni byiza cyane Dasi, nibyo, Yezu buri gihe azana amahoro, nimugire amahoro. Birashoboka se ko hari ikindi azana? Padiri mu buhamya atanga aravuga ati, ndeba abakuru ngo hagire unsubiza ndaheba. Dasi arongera ati, ibyishimo. Padiri ati, ni byiza cyane Dasi, hamwe na Yezu haba ibyishimo mu muryango, nta yindi mpano se atuzanira? Bose baraceceka. Dasi nanone arongera arasubiza ati, Roho Mutagatifu. Padiri utanga ubuhamya nyine arakomeza akavuga ati, byageze aho ndahagarika, ntangazwa n'icyo gisubizo cy'umwana w'imyaka 9, ariko ndakomeza baza n'abandi bose, none se igihe Yezu aje aba ari wenyine? Harongera haba ubucece mu bakuru, ariko Dasi arongera atera agatoki arasubiza ati, azana na nyina. Ngiye isura rero y'urugo rutagatifu mu maso ya Dasi, urugo rurimo Yezu na nyina, rurimo Roho Mutagatifu, hakagaragaramo n'imbuto za Roho Mutagatifu. Hano yavuze amahoro, ibyishimo, ariko dushobora no gushyiraho urukundo, ubugwaneza, ubuntu, koroshya, kwifata n'ibindi tubona mu ibarwa Pawulo yandikiye Abanyagalati umutwe wa 5. Ibyo rero yavugaga nibyo yigishijwe n'ababyeyi, ariko ni nabyo yabonaga mu buzima bw'urugo rwabo. Tugere noneho ku ngingo y'iyamamazabutumwa mu muryango mugari. Hano twavugaga ku babyeyi, ku bana, ariko noneho binasohoka bigasanga n'abandi bo mu muryango mugari. Hari umwe muri basaza ba Dafroza uvuga ko Dafroza yabamamajemo inkuru nziza, ndetse agatoza barumuna be gushengerera. Barumuna be nabo bagakataza mu buzima bw'isengesho.
umusaza we rero yavugaga ko Dafroza yamutoje kwizera impuhwe z'Imana mu bibazo yahuraga nabyo. Dafroza akamubwira ko ashingiye nawe ku bibazo yagize, yamwerekaga ko yizeye impuhwe z'Imana, cyane cyane ahangaha yamuhaga ubuhamya uko umugabo we yagarukiye Imana kubera isengesho rye n'ukwizera Imana. Ingingo ya 5 niyo gezabutumwa mu kazi. Rugamba yagarukiye Imana ayobora ikigo cy'igihugu gishinzwe ubushakashatsi INRS. Avuga rero ko amaze guhura n'Imana yasanze atakwihererana iyo nkuru nziza yuko yavumbuye ikintu gisumba ibindi. Abwira abo Masimbi n'Amakombe, abwira abakozi yari afite n'abandi bagendereranaga barimo n'abihaye Imana, abatumira kujya baza gusengera iwe. Ubwo Rugamba rero na Dafroza baremye ikoraniro ryo gusenga. Rugamba abivugaho agira ati, dutangira gusengera muri salo turayuzura, dusengera muri guest house y'ikigo, hanyuma tujya mu kiliziya. Cyprien rero yamamaje inkuru nziza mu bagize itorero Amasimbi n'Amakombe, akanatumira n'abihaye Imana baziranye kugira ngo baze kubigisha gatigisimu, bakaza kwigisha bamwe mu bagize itorero batari barahawe amasakaramentu. Nyuma yaho rero abatari barabatijwe barabatijwe, abatari barabonye andi masakaramentu y'ibanze barayahabwa, abagore n'abagabo babanaga badasezeranye barategurwa, bahana isakaramentu ryo gushyingirwa. Igisumbye rero nuko ayo masezerano yose uko yizihizwaga ayo masakaramentu uko yizihizwaga kwa Rugamba na Dafroza nibo bateguraga iminsi mikuru yo kwizihiza abo ngabo bayahesheje. Nabyo bikaba ubundi buhamya no kogeza ijambo ry'Imana kubo batumiye. Aho Rugamba rero yagiye gukora hose yari afite ishyaka ry'iyogezabutumwa. Hari aho yimuriwe, atangira rero gukora umushinga w'iyamamazabutumwa hamwe n'abandi. Mwibarwa imwe abivuga agira ati, ntangiye kumenya aho nkora, nashoboye kumenya abantu babaho ubukristu. Turarebera hamwe uburyo twakomeza ukwemera kwacu muri iki kigo. Twiyemeje gusabira inshuti zacu dukorana no gusaba Nyagasani urumuri ku bikorwa bya gitumwa twakora rwagati muri bo. Dafroza rero nawe hari uko yamamaje ubutumwa mu kazi ke. Igihe kimwe byabaye ngombwa yuko atangira umurimo w'ubucuruzi, acuruza ibirayi hafi y'isoko rya Nyarugenge. Noneho abana bo mu muhanda bakajya bamureba ku jisho, bagacomora ibirayi bakabimwiba. Akabibona, bakoreshaga nyine amayeri yabo, ariko aho kubirukana arabegera, akajya batega amatwi, akabaganiriza. Ubukene bwabo nyine bukamubabaza, atangira kujya bafashiriza aho ngaho, abaha imyambaro, isabune yo gukaraba no kumesa, akajya anabigisha gusenga. Ndetse abona ko bafite umutima wifunguriye Imana, bafite n'ubwenge, kuko hari n'igihe nabo ubwabo bamwigishaga udukorasi. Yaje rero kuganira n'umugabo we, amubwira ati, aba bana bitaweho, aho kuba abaterashozi baba abaterashema. Hanyuma kwa Rugamba rero barasenga, basanga ko kubitaho byaba igikorwa cy'urukundo cya community ya Emmanuel. Icyo gikorwa rero bagitangiranye amafaranga y'u Rwanda 20,000 ku kwezi, bakira mu nzu bakodeshaga. Noneho abana ku munsi bakaza bakiyuhagira, bakamesa imyambaro yabo, bagafungura,
abafite ibisebe cyangwa n'ubundi burwayi bakavurwa, bakiga kuririmba no kubyina, ku buryo ba Rugamba batabaruka kominote yakomeje icyo gikorwa kiza ndetse no kubitirirwa uyu munsi. Abajya kuri kominote ya Emmanuel ukinjira hari Centre Cyprien d'Afrose Rugamba Cecidar. Ni intangiriro yacyo rero, ni umutima wa Dafroza wifunguriye abana bo mu muhanda, abona ubukene bwabo arabafasha, bivamo kiriya gikorwa gikomeye cyane uyu munsi. Cya gatandatu rero tugiye kuvuga ni ubwitange mu butumwa bwa paruwasi. Dafroza yigishaga gatigisimu abana biteguraga guhabwa amasakramentu muri santrale ya Kimihurura. Uretse rero inyigisho yahaga abana zabakundishaga Yezu, nawe ubwe bamubonagamo Yezu, ku buryo bavugaga ko afite amaso ya Yezu, bakamwita akazina ka maso ya Yezu. Ahari hano hari ba maso y'inyana, ariko Dafroza yari maso ya Yezu. Rugamba rero nawe afite uko yitangaga muri paruwase, yakurikiye amahugurwa yo kuba umugabuzi w'ingoboka w'Ukarisitiya. Muri icyo gihe bari batuye muri paruwase ya Sainte Famille, ubu ngubu yabaye paruwase ya Kimihurura. Icyo gihe rero yakoreraga ubutumwa bwe icyari santrale ya Kimihurura, uyu munsi cyabaye paruwase, akabikora n'umutima we wose, agatanga Ukarisitiya, akagemurira n'abarwayi. Nubwo yari afite ibindi bintu byinshi yakoraga ndetse birimo na kominote ya Emmanuel, ariko uwo mwanya akawubona akitanga. Cya karindwi ni iyamamaza butumwa rica no mu nyigisho zihabwa abantu b'ingeri zose, mu makoraniro yo gusenga anyuranye, mu bafaratiri, mu bapadiri, mu bihaye Imana, mu basore n'inkumi, muri gereza, mu bitegura kurushinga, mu bashakanye, hose batangije inyigisho rero zigenewe abashakanye urukundo n'ukuri. Zabaga mu gihe cy'amezi 3, weekend imwe mu kwezi. Mu 1992 habaye umwiherero wa weekend imwe muri Saint Paul, maze bigaragara ko abantu bari bafite inyota y'izo nyigisho. Muri 1993 zitangirwa mu kigo cya Saint Paul, weekend 3 mu mezi 3. Amezi 3 ya mbere y'umwaka w'1994 bakoze ubutumwa iwabo, ariko kandi bafite abantu baza muri abantu benshi baza bafite mu gihembwe cya mbere cya 1994 bakoze ubutumwa ahantu habiri, muri kwezi rimwe bakajya n'ahandi ku kwezi kumwe, i Butare n'i Kigali. Abantu rero benshi bazaga bafite inyota yo kuvugurura umubano wabo, ariko kandi bafite amatsiko yo kureba abo bashakanye bamwe bamenye mu bibazo bakaba barabaye urumuri. Ubuhamya bwabo rero ubwo ku mbabazi basabanye kandi bakazihana, uko buri wese yitwaraga ku wundi, uko barebanaga, twabivuzeho ko bagendaga bafatanye ikiganza. Igihe babaga bigisha byakoze ku mitima ya benshi. Hari umubyeyi uhamya ko muri izo nyigisho François Xavier yaravuze batanze i Butare, habaye impinduramyitwarire ikomeye cyane ku bashakanye, yagaragaye mu mujyi wose. Ngo kuwa gatanu ku mugoroba wabonaga abashakanye bakwiriye umujyi wose, mu maresitora, mu mahoteli, ahantu hose biyakirira, bakagenda bafatanye ikiganza, bagaragara nyine nk'abantu bakundana, bigatanga ubuhamya. Babaga bafashe icyo bitaga muri izo nyigisho akanya k'abashakanye, bigashimisha rero n'abana babo, kuko batababonaga gusa nk'ababyeyi, ahubwo banababonaga nk'abakundana.
ingingo ya 8 ni ukugaragaza Yezu aho kwigaragaza. Twabwiye ko barugamba bahawe kugira Yezu muzima mu Eucharistia iwabo, archiepiscopi arabibemerera, ndetse abari nawe uza kubimikira Yezu. Rero kuva icyo gihe Rugamba yitaga umuzamu, Yezu abari we nyirurugo. Umuntu rero yakwakirwa iwabo akajya kumwereka Yezu ati tujye kuramutsa nyirurugo, ibindi bagakomeza kubivugana nyuma. Ibyo rero n'abana bari babifite, ku buryo batumiraga n'abandi bana gusengana nabo muri chapelle, kuko Yezu yari umwe mu bagize umuryango wabo. Tugeze ku ngingo ya 9 irebana no gukoresha impano twahawe mu kwamamaza inkuru nziza y'ingoma y'Imana. Imana yari yarahaye Rugamba impano yo guhimba indirimbo. Nyuma rero yo guhinduka, yahimbye indirimbo nyinshi z'iyobokamana zakunzwe na bose, ndetse n'uyu munsi zigikoreshwa. Nk'uko rero Rugamba ubwo yabivugaga, ni Nyagasani wenyine wazimuhagaho impano. Bivuga ko ari umuhanuzi uvuga mu izina ry'Imana. Hari rero n'izindi ndirimbo ziterura ngo zivuga iby'Imana, ariko ukabona ko zahumekewemo na Roho w'Imana. Indirimbo zanengaga ikibi, zigatoza imigenzo myiza. Mu bihangano bye rero yamamaje ubumwe, amahoro, ubutabera n'urukundo. Ya 10 ni uguhanura abanyapolitike. Mu ntambara ya 19 kugera muri 1994 habaye igihe cy'amashyaka menshi. Yanze kugira ishyaka ajyamo, nubwo benshi bamureshyaga, kugira ngo yisanzure mu kuvuga icyo atekereza, mu kwamamaza inkuru nziza. Yangaga ko hari bamwe bakwanga kwakira inkuru nziza ya Yezu Kristo kubera ko batari mu ishyaka rimwe. Yanga kuvangira Yezu. Abaje bamusaba kujya mu ishyaka akababwira ati ishyaka ryanjye ni rya Yezu. Hari intumwa yoherejweho, intumwa yaje kumureba, yari turutse mu ishyaka ryari ku butegetsi icyo gihe, ije kumutumira kuza kuba umuyoboke w'ishyaka ryabo. Rugamba aramusubiza ati, ana amagambo ya Rugamba, ishyaka ryanjye ni urukundo. Niba mufite urukundo turi kumwe, niba mutarufite turahanganye. Ishyaka ryanjye ni ubutabera. Niba mufite ubutabera turi kumwe, niba mutabufite turahanganye. Ishyaka ryanjye ni impuhwe. Niba muzifite turi kumwe, niba mutazifite turahanganye. Umusengesho yaje kumva ahamagarirwa, baje kumva ko ahamagarirwa kugira ibyo asaba Perezida wa Repubulika. Ikintu gikomeye yagombaga kumusaba muri icyo gihe cyari gikomeye cyane, ni ukumusaba ko radiyo yasakazaga urwango n'amacakubiri ya RTRM yaceceka cyangwa se igahindura imvugo. No kuvana amoko mu irangamuntu nabyo yarabisabye. Ibyo byombi rero yagiye kubisaba Perezida wa Repubulika, ariko haciye iminsi avuye kubimubwira, umwe mu bari hafi y'ubutegetsi bwariho aramubwira ati, kuva uvuze biriya uri ku rutonde rw'abagomba kwicwa. Barasenze basanga rero ari ngombwa yuko baguma aho ngaho. Imana ibasaba kuguma aho ngaho kugira ngo bite ku bushyimana yari yarabaragije bwa Communauté de l'Emmanuel. By'umwihariko bemera gutanga ubuzima bwabo, kumena amaraso yabo kubera intama baragijwe. Murumva ko ubwo nabwo ni ubutumwa. Uko rero Rugamba yajyaga muri ubwo butumwa buteye ubwoba kandi nyine bwabaviriyemo no kwicwa, ni nako Dafroza yabaga asigaye imbere y'isakramento asengera umugabo we kugira ngo ahave amahoro. Icya 11 kandi ari nacyo cya nyuma, babaye bogeza butumwa kugeza ku munota wa nyuma.
abasirikare barinda perezida wa repubulika baje kubica mu gitondo cy'itariki ya 7 z'ukwa 4 1994. Rugamba yarabasanze igihe abandi bimuhira bari imbere ya Yezu bamushengerera mu Eucharistie. Umuyobozi wabo basirikare abaza Rugamba ati, Rugamba, uracyari umukristu? Rugamba arasubiza ati, ndi umukristu rwose, umugara urateguye, inkindi irateguye, umwami ntampamagara, ndinjira mu ijuru mpamiriza. Agerageza kubagarura ku cyo baremewe gukora ikiza, arababwira ati, amaraso ni mabi, mureke kwica, ikibi nikikaganza icyiza. Ikibi rero nikikaganza icyiza, ikibi nikikaganza icyiza niryo jambo Rugamba yavuze bwa nyuma. Natwe turigira iryacu, turigira intego, turyakire kandi turibeho mu mitima yacu, mu miryango yacu, mu kazi kacu, aho dutuye, mu gihugu cyacu no mu isi. Dafroza we abonye ko bagiye kubica, yasabye abicanyi ngo bababarire basubire muri shapeli kuramutsa Yezu bwa nyuma. Hanyuma umusirikare ahita amukubita ikibuno cy'imbunda amuvuna urutugu. Hanyuma undi musirikare ahita afata imbunda arasa Tabernakuru, hostiya zisesekara hasi. Yezu baramurashe kugira ngo babone uko barasa kwa Rugamba. Ababyeyi n'abana rero 6 mu 10 babyaye, n'umwana wo mu muryango mugari wari wabasuye ndetse n'umukozi wabo, nibo biciwe kwa Rugamba mu rugo rwabo ku Kimihurura. Rero nubwo batabarutse bakomeje kuba ibikoresho by'Imana, ubuhamya bw'ababiyambaza bagasubizwa ni bwinshi. Hari n'ubuhamya bw'abasoma ubuzima bwabo cyangwa bakareba filime mbarankuru iri kuri YouTube yitwa Nzinjira mu ijuru mpamiriza, cyangwa mu gifaransa J'entrerai au ciel en dansant, bagahinduka. Rero koko nk'uko Mutagatifu Pawulo abivuga, twabaho twapfa turi abanyagasani. Bagaragu b'Imana, Cyprien Rugamba, Dafroza Mukansanga, namwe bana mwapfanye nabo, mudusabire ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.